gahunda ya yo kudepayi purafurika bavugaga bati afurika ni kontina iriho ubusa kwa ari ukugira ngo abo bantu niba bicaye ntihazagire ubwo kubisha abantu ni hano bamaranye iminsi bakoresha cyane bakiterorijike biri muri porogaramu zabo icyo bayikundira niuko bashobora kuyibicisha bakababwira e ko yavuye iwanyu nkakurya kwa ebola ati yavuye mu nguge aakongor ari nguge abarusiaaaho batekerakomniste ba, ba, yitwao ai onom dmarh osoavamo izo ndwara niza tirmond niza bene wabo kandi ia ni pouvoir ya etani nacyo n'ikindi bapfa ni, yu, ituma, ni pouvoir kandi bariya bantu ntibashaka kontre puvare bashaka puvare abusuri ndagushimiye kandi ndagusuhuje ukurikiye ukwezi teve uri hirya no hino mu rwanda cyangwa se uri no mu mahanga atandukanye uyu munsi tugiye kongera tuganirira Dr dusaba girishya dukunze kuganira ku ngingo zitandukanye ariko uyu munsi by'umwihariko nshaka ko tuganira dushingiye ku kiganiro twagiranye mu minsi yashize igihugu cy'uburusiya munambara kiri kurwanira n'ibihugu bya motari muri kirene cyavuze ko mu bintu bigishishikaje harimo no gusenya ububiko cyangwa se laboratwari zicurirwamo indwara z'ibyorezo zikoreshwa hirya no hino mu kiganiro twagiranye na dr busat tweretse ko zikoreshwa cyane cyane muri afurika no mu bihugu bimwe na bimwe byo muri aziya byatumye ntekereza ko n'ubundi twigeze tuganira kera dr busani mu byo akora cyangwa se mu byo yize harimo n'ibijyanye na agororoni cyangwa se n'ubuvuzi bw'amatungo byose nsiko abifiteho notiyo hari n'ibintu bivugwa yuko byinshi duhabwa n'ibihugu byo muri ogisida inyongeramusaruro inkoko n'ibindi bintu byororoka vuba bidufasha kwivana mu bukene byinshi ari uburozi nshaka ko udufasha gusobanukirwa ese nihe inyungu amerika ifite mu gukora intwaro z'ubuvuzi ikoresheje ubuvuzi cyangwa se icyo bita arume biyolojike hanyuma twebwe zitugiraho ingaruka zihe amerika ikunguka iki tugahomba iki nturakoze cyane ariko aho ngaho ubundi mu by'ukuri mwamwirengagije isitari mwamwirengagije yuko kuva babona afurika gahunda yari yo kudepayipura afurika bavugaga bati afurika uzasume mu bitabo byabo bati afurika ni kontina iriho ubusa ni terire ribure itagira umuntu twari kugira ngo abo bantu niba bicaye ntihazagire ubwa ko ubisha abantu ariko noneho ni uko mvuga afurika nk'umunyafurika gusa nk'irengagiza amerika bageze muri amerika bavuze ko babonye isi ishyya ni byiza kuba wasanze abantu kuko gahunda kuba ari ukubamara kandi hari abamaze kukubasiga bake cyane kuba ari ukubamara bose aho basanze muri amerika ikitwa konti n’abatoye nshyashya nta muntu uriho idatuwe itarizwi nafite ni konsiyasiyo y'abashaka kudeduwana ngo batazavuga ko ubisha abantu afurika icyo bitaga yose ni ukuvuga ubutaka buri n'iyu butagira umuntu afurika na yo bahita agateraniyiliyusi noneho bashaka ku afurika ishyira abanyafurika bashyiraho neza neza ku icyo bari bakeneye n'ubutaka bwayo ntabwo bakeneye abo birabura twe ntibadukeneye noneho murabyibuka no muri mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo irindwi na kane ari ari kisingeri uriya mujwifu yari ati ''leta'' ati ''harageze noneho'' numva i porogaramu yari afite asa n'ubavuyemo ati ''harageze ko tudepepura afurika'' afurika itagira abanyafurika noneho icyo gihe ibasiwe no kumuha ijambo kuva icyo genda ibasiwe gutuma avuga kuko yavuze ibintu hataragira ko bivuga iyo gahunda ntibigeze bayireka kandi ni uko twivugira afurika gusa aho abirabura bose hose bari ni uza urugero nko kuri muri gianani na guhadi rupe hose iza ngire shimike iza ngire yazo ama ngire shimike uko birya yose si mabi ariko iyo bita iza ngire azote ni kanserogène abantu bose barabizi bakazijyana hariya ibiryo ibiterwa bazikoresheje mu buni babirya bafite ibindi ibindi bya biyo ugasanga nka gian ubu ngubu kanseri di porositate iri ku rwego rwo hejuru rurenze ibintu natirere kubera ibyo byose natwe uzarebe muri afurika kanseri imaze kujya hejuru cyane ubundi bajyaga bakubwira ko kanseri iterwa n'itabi benshi ni bake cyane kanseri ziriho uyu munsi n'iz'itabi n'iz'ibindi iziva muri ibyo turya kubera itabi kanseri zitera turazizi twese ni iyo mu muhogo ni iyo mu bihaha ni iyo mu kanwa ariko nka kanseri zo mu maraso zo mu bwonko za hehe zo mu mabere ziva mu bindi muri ibyo bintu baduha muri ibyo bintu turya no mu ma siperi marishe ibintu baduha byose biba birimo amaditifu arimo ububuzi ni ukutwica buke buke dushyire ubwo ari ngobwo bafite iyo nyungu bo bafite inyungu nyinshi cyane imiti nibo bayikora rigaragaza amafarumasi yabo aracuruza kuko ntaho tuzapfa tuzapfa ariko twishyura atari makeya iyo nyungu bafite ariko gusa ni uko badatekereza neza nta nyungu uzagira mu kwica abandi n'ubu ibibazo amerika ifite ntariya maraso iri hejuru ibibazo uyu munsi ifite nta amaraso yamenye ntugire ngo ni ikindi ubwo ndabizi kubera kwa kundi batwarunaniye mu mitwe mwumva muze nawe ko amerika atari amaraso yamenye kandi uretse n'abanyafurika abo yasanze hariya ni ko rwego rizo tokitoni bariya bazitike abamaya abatayinosi yari barabishe bose uburyo bushoboka bwose intwaro indwara babatezaga indwara barapfa ni uko nyine ntabapfira gushira hasi igihe batanu ku ijana gusa hanyuma ugakubitiraho n'abanyafurika none se wageze ngo ayo maraso amaraso niyo ntabwo yijyana. inyungu bafite ni yo nyine y'ubukire ariko mu by'ukuri ntabwo ari inyungu hari n'umuntu umwe watubwira ati dr rusa zazafashe kumva cyangwa se kurushaho gusobanukirwa neza abategetsi bo muri ogisida bagiye bamena amaraso y'abanyafurika bakoresheje uburozi cyangwa se kongera nk'ibyo bavuze muri dezere do karahari n'ibindi kugira ngo hirindwe n'abantu bumva cyangwa se n'ibyorezo byagiye bikorwa harimo sida harimo ngira ngo ni na za iyi ndwara ya icyorezo cyane valiyore zose zagiye ziri mu zabukuru zose zavuye hanze umuntu yakwibaza ngo urebe ko hari n'ibirwara cyangwa se nk'izo kanseri ntabwo barazirwara kuki izo ndwara bakora kurangira nabo hari bene wabo cyangwa se hari abaturage babo zihitanye biratandukanye nk'izo kanseri z'iwabo amfite burya nta… sinzi ku byumba baribeshya ibyo bakora byose ibageraho ingaruka nk'uko unaniye amveronema ziriya kanseri zawo ntiziba zavuye kuri amveronema bonyine ariko ntabwo wazigereranya n’iziwacu wacu izi wacu ni kontaminasiyo bakora babishaka rero uhereye uravuze ubuze dezeri zo karahari baruza amazi kugira ngo abaherero n'abanama bapfe bayanyoye ntbabonje kubarundayo kugira ngo bicwe n'inyota gusiporuta inyota biragoye kutanywa amazi barayanywa barapfa ariko noneho si ibyo gusa ibuka muri itari musorini musorini ateye muri itari ku ntambara ya kabiri kwiyamberezi ko bayitsinzwe bazanye amagaze ari interidi ku mvase w'initinasiyonari itemera kubera bazi yuko ayo magazi aje kwica abirabura abandi bandi bazungu ntacyo bavuze yacaga muri canal de suez aza muri tiop canal de suez icyo gihe yari yakoturwaga n'abongereza abongereza bari bazi ayo magazi hagiye agiye ko batigeze bahagarika ariko babwiye musoro ntibatinse ntutsinde etiyopi turaparitaje amazi ya nibure ariko uyu munsi ntibyagutangaza aho musoro ngo Putine yakoresheje intwaro zitemewe ku rwego interinasiyonari ariko ziriya gaze kubera zaza kwica abirabura nta kibazo bo hari indwara bisi pesite pesite bovine indwara yize gutera muri afurika imara inka zose nyinshi wagize ngo arivuye hehe abatariyane baragiye bafata inka irwaye pesite mu buhinde ikimaso kirwaye pesite mu buhinde bakizana muri etiyopiye kimwe kirwaye pesite iyo ndwara ubundi yabaga mu yindi ntabwo yabwagira muri afurika bakizana kugira ngo inka zipfe zo muri etiyopi indwara ikwira afurika yose ubu ndikunda kubwira abanyafurika tutamenya n'ubu kubera kuriya kuntu batwononye mu mitwe twumva ko ari abantu beza iyo pesite ntinakira kuko ni navurwa ni bagiteri mbi cyane eee uba nayo mwese muri azi afranciscoutu ubareze felix moumier nidogore wamuregesheje abanyafurika bishwe n'ubuzi ni benshi bw'i burayi barabukoresha cyane bakoresha amarozi cyane mbere yuko biratumiza kugera kuri ka na amerika n'izindi laboratwari cyangwa kunoza ukadufasha nk'umuntu ukora mu bijyanye n'ubuhinzi rukongera ukadusobanurira ku bijyanye n'uburozi noneho bukoreshwa cyangwa se dukoresha twishimye tuzi ko turi kunguka cyane cyane ibintu bijyanye n'amahangagurishimike amafumbire inyongeramusaruro n'ibindi dukoresha tubwiza umusaruro ariko mu by'ukuri turi kwikorera ibibazo by'ubuzima ikibazo rero ariyo mafumbire ngewe urazi ko nyarwanya kuba kera ariko nta bantu banyumva kubera ariyo mafumbire afite ikibazo arimo amafaranga menshi ziriafumbire dukoresha zose niazote noserma zirica twebwe no zirica n'ubutaka bwacu kuko ubutaka iyo umaze kuba aside igih gitaka duhingamo kimea nkivu ryo muziko terime bta podzoitermers hose hosepozo ubutaka bwamaze kuba pedoorize ko icyo zairamo cyose habwo kizera muri aya magambo ushaka kuvuga ko umwenda nko mu ruhengeri bahinga ibirayi bakoresheje ifumbire mva ruganda ariko utakongera kuyikoresha ubutaka ntibwongere kugira ikintu cyeramo ushaka kuyikoresha hagera none naho uzaguma kuyikoresha hazageraho ntanakimwe cyeramo n'ibyo wateyemo ntubisaruremo none hose hari ahantu bahinze ibigori bariya batije bariya bafungwa hari ahantu hafi yaho dufite poroje y’amafi hari igishanga cya gitari magana abiri na mirongo itanu batangiye kuharahuriye muri bibiri na cumi na gatanu bakoresha amafumbire menshi cyane ndabona rero ni mu gishanga muragitiramo izi fumbire muracyica abaturage bagihingaga muragifashe muzakibasubiza cyapfuye batagishobora bon ntabwo wabyumvaga kuko ubwa mbere birera neza ziriya ngiri zirera ubwa mbere biraza pe n'ubwa kabiri genda bigenda porogeresi biba bijya hasi bijya hasi none uyu munsi niwo bahoze kuba batumye umuntu ngo ashake ngo agire indi nama na semasi bashyizemo ntibazazibonamo cantiti bakoresheje muri semib ntibazayibonamo muri rekote ishanga cya noneka ya burundu kugira ngo gikire bisaba iki byasaba amatobe n'amatobe n'ishwagara noneho n'ifumbire rero iza ngreshimike mu byihurire muzabibona mwebwe iza ngreshimike zizicisha abantu inzara muzayibona birasaba yuko tugomba twagombye guhaguruka tukazirwanya hakiri kare tukikorera ifumbire y'imborera tugakora amakomposite isanga reka shimike tukazereka kubera ntubona ikibubwira ko ari mbi ubundi afurika niyo usigaranye ubutaka bwinshi yagombye gutunga isi ariko ibi bintu biri mwanga reka shimike nta muntu uzabirya na rimwe ko ntabwo uzabirya n'icyenda kuvuga ko batugurisha amafumbire tuvana iwabo nko kuki batemera ko ibyo tuvanya mu mafumbire twongera kubigurisha iwabo ntibashobora kubyemera uko bazi ko ari kanserogeni ntibashobora kubyemera iyo ugiye kurisha ikintu hanze barinda kugomba kuba ufite setifikayo uruganirwa ntushobora kubona iyi setifi ikorwa niko warakoresha angalishamiki niba warakoresha ntapesitisidi ibyo ntibishoboka rero afurika ikwiye guca ubwenge ikabereka ibyo bintu reka dusubire kuri ya kesi y'uburusiya Amerika byatumye nibaza ibintu byinshi uburusiya bwashaka gusenya amarobato agera hafi arenga mirongo itatu ari muri kirene y'abanyamerika amarobato ara ibyo bitwara indwara z'ibyorezo ndetse n'ibindi bikoreshwa nk'intwaro ariko iri biyolojike hanyuma umuntu yakwibaza ngo nk'igihugu nka ikirere kuko uretse ikirere ifite izo zigera muri mirongo itatu amerika bivuga ko ifite ibihugu bitandukanye hirya no hino ku isi amalaboratori arenga magana atatu mirongo itatu n'irangwa n'atatu ku isi yose acururizwamo izo ndwara z'ibyorezo iki bihugu kibyemera kwakira ayo ma kandi ibyo bihugu usanga biri mu bihugu bishobora kwibasirwa n'izo ndwara bimaze zimaze kugera hanze muri rubanda ntabwo ari ku isi yose ntuko ibintu byose Amerika igeze mu by'isi bifite mu bihugu byayo nyine ibya otari nayo ntabwo wayisanga mu bushinwa ntabwo wayisanga mu rusiya no muri afurika nyirayo ntabihari izo ndwara baba bazi aho bazoriyanta uretse ko agisidantere umaze ushobora gusubira iwabo mu kwa bwa kovide ariko undi abaza aho ari uriyanta na sida yasubiye iwabo bariyibeshya rimwe na rimwe izo ndwara amarikwi imara igihe kinini reka mbasobanurire igihe bari bafite ikibazo na ribiya hari ibisazi bita risikushe murayizi risikushe ni isazi ishobora kukurya ku kaguru inyo zikaza mu maso ugapfa noneho baraza igihe barafatanya ibibazo na kadafi bayirariga muri ribi ngo urye aba ribihe kandi ntabwo urya abantu gusiga n'inka zigapfa isazi ihageze ntiyasiporuta dezere du ribi iyigira hepfo muri kameruni hari amashyamba meza iyigira muri kameruni igatangira irya inka za kameruni irya n'abantu bo muri kameruni barapfa iyi ntazayina amaze gupfa ibihumbi bitatu noneho umuntu umudiporomate arabwira ati se ati iriya risikushe iri kwiramera nabi aba kameruni kandi ntacyo dupfa nabi kameruni ati ntabwo yashoboye gusiporuta dezeri dore ibi iyigiriye muri kameruni ntamuribiye yishe yari ageze yanga iriya dezeri igira mu mashyamba hepfo yabo noneho bafata icyemezo cyo kuza kuyirwanya wumve barazabwira cameroon batereka tuba tubarwanirize iyi sazi nta kibazo turayikuraho ati namwe muraduha ibintu binini bazana mariko butere barayipiriviriza irisikusheri iradisiparisa ari kurumva itatse bariya bantu bari bafite rumva kwanga ribiya atari iby’ejo ubundi ibyo si ibyo gusa kuko bajya kwica n'abariya abatokitori bo muri amerika bajyanye za valiyore bajyanye iseru umwana baragenda bica n'ibisimba baryaga kuko barahigaga cyane amabizo barayica bakajyana haherutse pesite i burayi bakajyana amakuviritire bakuye ku bapfu bishwe na pesite kugira ngo bajyane iriya pesite pesite nuwari yamaze abantu hishe hafi senkani pulisi za popirasiyo yoropayene bajye kuyitera bariya ba dogito nibo muri amerika ni ibintu ni arume ni arume bamananye iminsi bakoresha cyane na rumwe bagiteriolojike iri muri porogaramu zabo za rumema noneho icyiza icyo bayikundira ni uko bashobora kuyibicisha bakayihakana bakababwira ko yavuye iwanyu mugapfa ntibabe risiponsabule nka kuriya kwa ebola bakubwira ati yavuye mu ngugi abakongore bari ingugi nka kuriya na sida yavuga ngo yavuye mu nguge ni indwara bazi yuko mutamenya aho zavuye si cyo kimwe nta nguyu batwara amafaranga menshi nta n'abantu babo bapfa uyu munsi muri terene bari barapfa barahatakaza amafaranga menshi cyane barabama misire ahenda cyane ariko iyo bari bashoboye kubona indwara yica abarusiya ntihagire umusirikare wa otani ujya muri kereni ntihagire indege ya otani ijya muri kereni ntihagire misiri ya amerika yenda guha kereni ntihagire bombi yenda guha kereni byari kuba ari benefike kuri bo nicyo ituma umuntu nta maladi bazishyiraho imbaraga cyane bumva ko bashobora kumara abantu kandi atapfa ubisansi dufiye hano hanyuma nk'igihugu rusiya bwo umuntu yakwibaza ngo ni izihe nyungu ubu rusiyo bwaba bufite mu kurwanya cyangwa se mu gusenya ya Amerika acirwamo izo ndwara z'ibyorezo kuko ibyo aribyo byose ntekereza ko abarusiya badatekereza ko izo ndwara z'ibyorezo abanyamerika bazabijyana mu burusiya

kuzirwanya eh ariko se ne pas dit yuko zitakora ku Barusiya niba este ya Ukraine na Barusifon urabizi mm. ziri mm. andwara bare ira est ya Rusifon bare aba aba Ukraine niba bakunda na gatoya naho bashira bakwishima izo ndwara ubwo ni iki ko batazijyana yo donc aba Rusiya yo kuzirwanya eh kuri c'est pour la sécurité ya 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 yawo ziriya ndwara baziha ibindi bihugu satelite by'abarusiya bazishyiramo bariya ba gusidanto barikapaburebe kuri ibyo byose nta kintu bareka tukivuga ku ndwara z'ibyorezo tunabihuza n'ibijyanye n'uburusiya na ekirene n'ibihugu byo muri otani muri iyi minsi icyorezo cya kovide ntabwo kikiri kuvugwa ubu ntabwo bihuriye n'intambara iri hagati y'uburusiya na ekirene n'ibihugu byo muri otani cyangwa ni coincidence kuki mu minsi byahuranye nuko icyorozo cy'a covid binyamakuru bikomeye hirya no hino ku isi n'ibikivuga cyane covid yatewe ubwoba n'ibisaso byagenze gute iki kugira ko covid ari politique covid uyu munsi n'ese wagira ngo abasirikare bayo rwana bambaye ubu hari ikintu bita diversion muri politique ikintu kikaza kikibagiza ikindi ubu ntambara ya yaje irusha covid kuba actual, actuality hmm. covid bayirengagije ko iriya covid nayo aranaabakapitalist wa abakapitaist ikintu cyambere bashyira imbere namafaranga nayo raziko mu byukuri andi kandi ni ugukira gukira harundi wakenesheje hmm. yakeneeje bihugu bimwe ariko ikiza ibindi eja bure niba urebye uzakuri icyo urebe birigete amafaranga yinjizaga igihe cya kovide abantu bafite interineti amafaranga yinjizaga igihe cya kovide kovide yakenesheje abantu batunzwe na turizime abantu b'amahoteli amagurupe de hoteli ariko ikiza bariya bantu bakoresha ibindi ikoranabuhanga nka interineti ubu rero iriya ntambarije ibuku pirize mporotante

covid yarangiye ubungubu no muri amerika bakubiyemo masike n'umukenyababyombi se no muri belgique no muri france masike bazikwiyeho kandi uziko ari bariya tugenderaho n'uyu munsi ubundi hari n'ibihugu hatagize imerika kuko twese turazira sinzi ukuntu abyita nka kuri indi ntibaze ngo hari covidi yizagera uretse na santara afurika igihe na rimari iyo usinze muri umuntu wambaye masike ntakizemo uvuga kovidi igira igira simbisi ntabamenya kovidi ibyayo ibyo ni ibitekerezo bya dr rusabagirishya ku ngingo by'umwihariko ijyanye n'indwara z'ibyorezo zicurwa Amerika ndetse n'ibindi bihugu bifatanya ndetse n'uruhare bishobora kuba bigira mu gusenya afurika n'ibindi bihugu bitandukanye hirya no hino ku isi ndetse n'inyungu babifitemo uko niko abibona, ariko nawe ushobora kuba ufite ibindi wasomye ubundi bushakashatsi cyangwa se ibindi bitekerezo ufite kuri iyi nkingo nawe waduha ibitekerezo cyangwa se ukaduha inyunganizi muri komantere wanaduha kandi inkingo wifuza ko twazaganiraho gutaha yadufasha kugira ngo twese turusheho gusangira ubumenyi ndetse no kugira ibyo twiyungura ibihe byiza mu ubushimira Dr dusa ndetse ikiganiro mwese bak ntogerwa n'ibyo mukora byose